Inkwakuzi yahita atangira kurya darira cyacumbukamo nakotsi. Yeah. Ndabakiriye kandi mbahaye ikaze kuri Tugendane Rwanda Show. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gutekamo isombe zawe mu buryo bwihuse washyizemo inyama z'iroti kandi karyoha nk'ibisanzwe. Nimucikwe rero ka tujye mu gikoni. Ubundi mu kuyiteka mbikoramo mbigabanyamo ibice bitatu, isaha, isaha, isaha. Nyuma y'amasaha atatu isombe yanjye bimaze gushya. Mbere rero nabanje kuzuza amazi, ngiye gushyiramo isombe hamwe n'inyama mu isaha ya mbere. Nyuma yo gushyiramo inyama iminota itanu mpita nshyiramo isombe muri ya mazi, n'ubundi nashyizemo inyama. Mu gihe rero ntegereje ya saha kwishira maze kubiza cyangwa se gutogosa inyama n'isombe, ndaza gutegura izi mboga zindi mubona: inyanya, igitunguru, tungurusumu, seleri, puwavuro na epinari. Ibyo byose ndaza kubitunganya, hanyuma mu isaha ya kabiri nibyo ndi bwongere muri ya sombe. Ubwo rero igikurikiyeho ni ugukata izi nyanya cyangwa se za mboga naberetse, zose kuzitunganya. Ni mu gihe dutegereje yuko ya saha ya mbere ishira, hanyuma tukabona gukoresha isaha ya kabiri tuvangamo ibirungo. Nk'uko mwabonye rero, isombe yanjye iyo aba ari isombe gusa, hano bakora isombe gusa, ntabwo bavangamo ibirungo nk'uko tumenyereye iwacu muri Afurika babigenza. N'ubundi agasombe ka Kimironko kaba bagaseye bakakuvangiramo n'ibirungo byose, nubwo n'ubundi nawe ugomba kwiyongereramo ibyawe, ariko hari ibyo baba bashyizemo. Ushatse wanatekera aho ngaho utongeyemo ibindi, ariko hano bo bikorera isombe yonyine, niyo basya yonyine itarimo akandi kantu. Za mboga rero maze gutunganya, puwavuro, unyanya, igitunguru hamwe na tungurusumu, ngezi rero za seleri, epinari, puwaro maze gukata, kugira ngo rero izi mboga zo kutinda no gufata umwanya munini. Muri blender nabanje gushyiramo amazi ashyushye, kuko nk'uko mubizi isombe iyo ishyizemo amazi akonje ihita isubira inyuma. Ubwo rero ariya amazi nashyizemo ni amazi ashyushye ari bumfashe kubrendinga izi mboga ndetse na za nyanya, kugira ngo byihute mbone kubishyira mu isombe yacu. Blend irafasha cyane kubera yuko ubirundamo byose ukabrendinga, bikaba birakoroheye kandi ntibitwara igihe. Uru rero ni uruvange rwa za mboga twamaze gukata maze kuzinyuza muri blender. Igikurikiyeho ni ukuzivanga muri ya sombe yacu. Hari abandi bantu rero bakunda kubera ko isombe yanduza, murabona aho yageze ku isafuriya,
rero bagashyiramo amazi makeya bagahitamo kuguma bongeramo kwa amazi akamye ariko ibyo ngibyo bisaba yuko nyine ubu yiri iruhande nkanjye rero kubera ko mba mfite ibindi byinshi ngomba gukora mpitamo gushyiramo amazi menshi hanyuma nkakomeza nkakora ibindi ariko nkaza kuza gusura kureba yuko ya mazi atashizemo ku buryo naba nakongeramo ayandi mbibutse rero yuko mu isombe ugomba kongeramo amazi ashyushye kuko iyo ushyizemo akonje isombe yawe isubira inyuma aho yari yigeze isubira inyuma niyo mpamvu rero no ku brandinga nakoresheje amazi ashyushye n'ikindi gihe cyose ushaka kongeramo amazi mu gihe yari arimo yamaze gukama ugomba kuba ufite amazi ashyushye ku ruhande akaba ari ukoresha kuko iyo ushyizemo yakonje isombe yawe isubira inyuma bityo bigatuma itinda no gushya maze kuvangamo bya birungo byawe uravanga byose hamwe warangiza ugapfundikira wongera ugapfundikira kugira ngo isombe yawe ishye vuba rero yari isaha ya gatatu ari nayo ya nyuma mu gihe umaze gushyiramo ibi ngibi urongera ugapfundikira isombe yawe ikongera ikabira nyuma rero yo kongeramo ubunyobwa murabona ukuntu ihise ihinduka ntabwo ikiri icyatsi nka mbere gusa ahangaha tugiye kongeramo umunyu yewe rero umunyu mupimisha ijisho kandi ntabwo njya nibeshya iyo umaze kumenyera guteka hari ibintu bimwe na bimwe uba utakigomba kubanza gupima ukoresheje ibipimo bisanzwe abantu bamenyereye guteka ibimvuge barabizi yewe umunyu nkoresha ijisho rwose ntabwo njya gushyira ku tuyiko no gupima iki kandi ntabwo njya nibeshya muzabaze abantu ntekera bazababwira hanyuma igikurikiyeho nyuma yo gushyiramo umunyu gushyiramo akarungo ariko utanagafite si ngombwa cyane ibyo twashyizemo mwabibonye birahagije rwose aka nako ni inyongera gusa nyuma y'akarungo turashyiramo amavuta nkunda gukoresha olive oil kuko niyo ubundi itagira ibibazo byinshi ku mubiri w'umuntu niyo meza amavuta nayo nk'uko mwabonye rero ngewe ibintu byinshi rwose mpimisha ijisho kubera yuko maze kumenyera umubare w'abantu ntekera ndetse n'ibyo nteka uko bingana rero iyo maze kubimenyera nkoresha ijisho pe amavuta nayo yo ngayo arahagije ku bantu bashobora kubona amavuta y'amamesa iki ni cyo gihe cyo kuba mwayongeramo nyine ariko mugashyiramo n'andi mavuta asanzwe ariko ngewe kubera yuko nta mamesa mfite ntabwo byambujije guteka isombe kandi iraryoshye irabiryoshye ndabizi ndabyizeye nkoresheje olive oil nawe rero udashoboye kubona amamesa nta kibazo wakoresha amavuta asanzwe wabona olive oil bikaba ari akarusho isombe yacu rero nyuma ya ya minota tumaze kongeramo bya birungo byose umunyu amavuta ubunyobwa na za mboga zindi nakoze muri blender ikaba irahiye nyuma y'amasaha atatu isombe yacu ikaba irahiye irabonetse ubu ngubu umuntu ashatse yayarura da nayirya rwose murabona yuko imeze neza ndaje nyarure mbereke ukuntu imeze isombe yacu rero yamaze kuboneka yahiye murabona ukuntu imeze ubu ngubu uw'inkwakuzi yahita atangira kurya dore iracyacumbukamo n'akotsi ni uku nguku rero imaze gushya imeze neza irasa neza na za nyama twashyizemo
urazibona nazo zahiye. Nayibonye ukuntu isa neza. Mwakoze cyane rero kubana natwe muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Ndizera yuko mwigiye mu byinshi kandi byiza bigiye kubafasha mu guteka isombe yanyu mu buryo bwihuse kandi ryoshye. Mukomeze mukore subscribe kuri Tugendane Rwanda Show, mukore comment, like, share kugira ngo ibiganiro byacu bigere no ku bandi benshi. Erega burya ubuzima ni urugendo kandi rurushaho koroha ndetse rukihuta iyo tugendanye kandi tukigira ku bandi. Mwakoze cyane rero kubana natwe munsi, naho ubutaha Imana ibarinde.